namakuru ari gukomeza gucicikana ku mbuga nkoranyambaga. Abantu benshi bari gutanga ibitekerezo bijye bitandukanye kuri Wase Jacky. Uyu mukobwa muramuzi ku mbuga nkoranyambaga, muramuzi n'amafoto menshi yagiye yifotoza ateye ukuntu. Abantu benshi bakavuga bati se kuko mwokagira Imana mwe uyu mukobwa ni ukubera iki yifotoza gutya. Ngira ngo mu by'ukuri Jacky muramuzi. Jacky muramuzi ibiganiro yagiye akora like ni byinshi Jacky ni byinshi mu by'ukuri umuntu yamuvugaho uburyo yagiye aganira, uburyo yagiye agaragaza ubuzima yaciyemo. Ngira ngo mu by'ukuri Jacky muramuzi. Ku itariki ya 27 z'uku kwezi kwa 10 ni itariki itazigera yibagirana kuri Jacky. Jacky yambitswe impeta. Ngira ngo murabizi hashize amezi makeya, hari amafoto yagiye hanze yifotozanya n'uyu musore umugabo we, byavugwaga ko nyine bari hafi gukora ubukwe. Abantu benshi batangira kugira ngo ni amaplanka, ariko se Jacky ninde wamwemera, ariko se Jacky murabizi ibitekerezo byinshi byatanzwe bati Jacky na niyo wagira gute. Jacky rero kuri uyu wa 27 nibwo yambitswe impeta. Mu by'ukuri nabonye Marene we, nabonye bagenzi be, inshuti ze mu by'ukuri zari zamuherekeje muri ibi birori byo kwambikwa impeta. Jacky yafashwe n'amarangamutima ararira umugabo nuko nguko. Jacky mu magambo yatangaje ati mu by'ukuri ati ndashimira umugabo wanjye. Ati hari abantu nuko ntabwo bari bazi ko ntagira urukundo, ntavuga abantu nyine nabo byabatunguye, ariko umugabo wanjye ndamukunda. Donc babwira n'amagambo, baterana amagambo, mu by'ukuri byari bihe by'ibyishimo. Abantu bari baherekeje bagiye mu by'ukuri muri ibi birori bavuga bati yes Jacky kwambara impeta ararira. Hey, donc umugabo we nuko nguko. Donc mw'abantu mwe byari ibirori mu by'ukuri biteye amarangamutima. Jacky n'ubu haba amafoto agiye atandukanye, donc gusomana, kuyambirana bakabakariza amarangamutima akabica. Abantu benshi mu by'ukuri bari gukomeza gusharinga aya mafoto agiye atandukanye, amashusho agiye atandukanye, uburyo Jacky yaje kuza kuba yakwambikwa impeta. Benshi bavuga ngo mu by'ukuri ndishimye ku bwa Jacky, kubera ko ibi bintu mu by'ukuri abantu impamvu bari kuvuga ibi bintu n'ubuzima Jacky ubwe yatangaje yabayemo. Jacky ubuzima yabayemo bugoye, akanavuga ati mu by'ukuri abantu bavuga gutya, kandi mu by'ukuri mba ndi kwishakira ubuzima. You know ni byinshi n'ubuzima bwinshi mu by'ukuri buruhije Jacky yagiye atangaza. Ibyo byose rero abantu babifata ngira ngo murabizi kugeza ubwo ngira ngo umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Beats yari ngira ngo mu bantu yanahaye gasopo, murabyibuka ko yanamuhaye gasopo ati abantu bahereza ibiganiro Jacky akaza akavuga ibintu nyine murabizi amagambo yavugaga atitangiriye. Donc abantu benshi nyine batangira kuvuga byinshi bijye bitandukanye, ariko wumve ibi bintu biri kunezeza abantu benshi cyane. Ngira ngo hari abari kuvuga ibitekerezo abantu bari gutanga. Yabanje kwivuga ibigwi ubwo ni abakobwa yabanje kwivuga ibigwi, none adutanze umugabo yabanje kwiblanding ngira ngo aho ngaho ni ibiganiro nyine yagiye atanga. Njyewe meze gutya na gutyo tibani ngende ngira ngo murabizi ni umwe mu bakobwa we yiyemereraga ko mu by'ukuri akemerera ndidaya njyewe ngende ndaya na gutya ati cyambere ni amafaranga. Bamubwira bati se koko amafoto nk'ariya kuyashyira ku mbuga nkoranyambaga wambaye ubusa, buriya biriya bintu koko bimeze gute, cyangwa se ibyo byo kwemerera uri ndaya ugira gute? Kavuga ati umubiri ari ku mubiri, niba afite umubiri yakakwiriye kuwukoresha mu buryo bwe. Ngira ngo ibyo bintu muragenda
mu byukuri mwagiye mubibona ari nige yigeze gutera namagambo na teacher akabendera avuga ati Jack inyamaze burya bari kwifata baraza baratukana ramutuka nyine yari umuntu utavugirwamo gusa iki kintu n'icyo abantu bari kuvuga ngo icyo umuntu akundira imana ni kinyiki wikora ibintu ukagira gutukagira ukagenda ukabyina mu mavideo wambaye ubusa ukifotoza amafoto wambaye ubusa ukabunuza ugahena ukagira gute ariko iyi gihe cyageze ikintu bita time ikintu bita imana igihe cy'imana kigeze kuri wowe bya bintu byose ubivamo hanyuma imana ikazana umuntu mu buzima bwawe mu byukuri uguhindurira ubuzima ni nacyo kintu kiri kuriza Jacky kumuga nkoranyabaga yabireba ubuzima yarabayemo mu byukuri yaranyihanganiye yagira gutati ndamushimira cyane donc wumve mu byukuri abantu benshi bari gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye kuri Jacky donc kumuga nkoranyabaga yabaye Jacky nyuma yuko yambitswe impeta ubuzima yagiye acamo ibyo yagiye yiyemerera donc benshi bari gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye ngira ngo bimwe mu bitekerezo biri kugenda bitangwa hari arabari kuvuga bati n'ukuri turakwishimiye Jacky ati kuri urugendo watangiye ati kandi imana izabane nawe ndati ariko yati ndabona Jacky mwamugize nkaho ari we Slay ya mbere ikoze ubukwe atubuse barya bose tubona suko batabivugaga ntibakina izo hejuru timutere kuba sharite kandi bikini bikingo n'urubanza ngira ngo ndi yagize ati ariko dis ukuntu uyu mugabo ari mureke ko like nko gusereza mwinjira muri iyi famiye muvuga umugabo we ubuse koko yarebaga hengira ngo nkuko bifotoje amafoto bavuga ati uyu ni umugabo wa Jacky ati se koko akozwe mu bikize cyangwa se ntabwo abikigali donc n'ibitekerezo byinshi byagiye bitangwa n'ubu ngo nabonye abantu bari kuvuga bati se Jacky koko mwakagira imana mwe uyu mugabo yarebye gute ndetse uyu mugabo arongoye inkuba karabaye ati I'm very happy for her umwana wanzwe ni ukura ati we love you Jacky n'abanyarwanda Rwanda ati Jacky w'abanyarwanda hejuru nyine wumve n'ibitekerezo by'ingeri zigiye zitandukanye undati uyu we ni nyiri marira kabisa ati ararira cyane ati gusa ntinya abagore ubusanga barira undati never under circumstances ever trust a crying woman just never ati ntukizera umugore uri utukunda kurira n'ibiki undati ariko uyu mutipe ni mushya I Kigali undati nta kiza nko kubona umukobwa w'isugi abona umugabo nyuma yo kwifata igihe kirekire donc n'ibitekerezo byinshi undati ariko ye donc n'ibitekerezo byinshi reka ndeke kubagezaho ibitekerezo kuko nyine abantu benshi bari kuvuga byinshi bijya bitandukanye Jacky uyu mugabo se Jacky burabamenyanye gute se yakusugo abandi batise koko iyi ntabwo ari filime bari gukina abandi batize ubukoko uyu mugabo ntabwo abikigali se ntabwo aba muri iyi mihanda se nababwiye ngo igihe cy'Imana iyo cyageze kiba cyageze ibintu byose abantu bibwira birarangira donc umuntu nyine agahabaga titire nshya mu buzima bwe agafata indi chapitre itandukanye n'ahahise kandi muzabireba Jacky azubaka ku rwego rwo hejuru azaba umumama mwiza uyu mugabo namwita azaba umumama mwiza ku rwego rwo hejuru kuko sinzi niba mwarumvisha ibiganiro kenshi Jacky akora agenda ashyira mu bwenge Jacky bigani ngira ngo mu byukuri mugerageze mu bisesengura amagambo menshi yagiye avuga ashyiramo ubwenge biganura yagiye ko so Jacky ndamurebera mu ndorerwamo nziza urugo rwiza umumama mwiza umumama wubaha umugabo we kuko ari benshi nyine bajya mu bintu bitari byo bitewe no kubura umuntu muba hafi ugira gute so Jacky ndamubona mu ndorerwamo nziza azubaka kandi za umumama mwiza trust me ibi bintu nzagaruka mbikubwira none Jacky arabyaye arahetse abaye umumama mwiza ku rwego rwo hejuru iyi mihanda Jacky zamutangarira ndabakunda nitwa Shadow iyi ni Shadow 250 TV niba utarakanze subscribe ubikore tujye tubana mu nkuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu.